Inde? Ntuzadora imbogo. Dore imbogo. Support yarabonetse. Nyine barayabaha bakayarya. None se bariya banze gutanga ayo bakoreye, barajyanye n'amasezerano, baratangayo aje kuri mobile money? Ntabwo bishoboka. Ayo kuri MoMo barayabaha, arayabona? Ntabwo yayabona. None se nimba atayabona, nimba atari buyabone, ikindi yabaha ni ikihe? Biragoye. Bano bantu ni ingegera, ni ingegera. Hajemo ibintu by'ubugegera, hajemo ibintu. Dot O TV Show. Yes, twongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Imana y'amahoro, Imana y'umugisha ikomeze kubishimira. Nk'uko mubyumva, njye inyuma ya kamera ni Prophète Tade, imbere ya kamera muramubona ni Claude Oji. Reka dusuhuze abaherereye mu ntara zitandukanye z'igihugu, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, tutibagiwe abaherereye mu Mujyi wa Kigali. Reka dusuhuze abaherereye Uganda, BJ mu Burundi, Tanzania n'ahandi hose. Ariko reka dusuhuze Abanyamerika. Muri Amerika, nubwo pourcentage ikiri ntoya, turabibona ko mudukurikira. Mukomeze, Imana ikomeze kubishimira kandi ikomeze kubaha umugisha. N'abandi mwese rero mutarakora subscribe, turabasaba ngo muze kuri All TV Show mukore subscribe, umuryango mugari wa All ukomeze kwaguka. Rero nubwo tutari duherukanye, ariko uyu munsi bibaye ngombwa ko twongera kubana mu kiganiro tugiye kugirana, nubwo yenda inkuru tuzanye ntabwo ari inkuru nziza. Ni inkuru imaze iminsi nk'ibiri gutyo, ariko ni ngombwa ko natwe nka All TV Show tugira icyo tuvuga, tuyivugaho. Rero mbere y'uko ngira icyo nkomozaho, reka nakire umuvandimwe Claude. Claude, turakwakira nawe, suhuza abakurikira All TV Show. Amahoro y'Imana abane namwe. Njye ni Claude number one. Narababwiye ngo amazina aba benshi, ariko habamo n'ibicupuri. Haravuga ngo ni Pastor Claude, hari n'aba nyine babigoreka mu buryo bwose babishaka, ariko ni Claude number one. Twagarutse kuri Dr TV Show n'amakuru, nubwo uyu munsi atari meza, ariko isi niko imeze, niko isakaye, isi niko yubatse, kandi inzu uko isakaye uyibamo gutyo. Ndakeka siko bimeze. Ya Claude, reka tubwire abadukurikiye iki igitumye twicara kuri kamera aka kanya kugira ngo tuganire. Natwe tugiye kuvuga kuri nyakwigendera Gogo Gloriosa, yamenyekanye nka Gogo ku mbuga nkoranyambaga, ariko izina rye ni Bamwita Gloriosa. Izina rye ryuzuye Musabyimana Gloriosa. Musabyimana Gloriosa. Musabyimana Gloriosa, umukozi w'Imana. Ngira ngo yari umuhanzi w'indirimbo Kuramya no guhimbaza. Zo kuramya no guhimbaza Imana. Okay. Rero ubu tuvugana amaze iminsi nk'ibiri avuye mu mubiri. Uyu munsi ni uwa gatatu avuye mu mubiri. Rero ngira ngo hari ibiganiro byagiye bitambuka, hari ibyaciye kuri Yago TV Show, hari ibiri guca kuri Gogo Gloriosa. Akenshi barimo baratabaza, barashaka ababatera inkunga, ariko nanone hari ibiri kuvugwa hanze hano kuro. Ni ukuvuga ngo iyi nkuru ya Gogo, ariko nagira ngo mbanze nangire ngirana Imana muri bwa buyobozi busanzwe ku muvandimwe wacu ufunze, arimo Piwonika kuri ntabwo namuvuze. Piwonika mushuti wawe. Ni umuvandimwe wanjye, aho ngo Imana imworohereze. Afungiye kuri sitasiyo ya Bugesera, arakurikiranweho, arakekwaho ntabwo nyine batarahamwa n'icyaha. Arakekwaho kurya umuntu ingume n'urugomo. urugomo. Hari n'ababona barishaka kubishyiramo ubundi buryo bw'ubucuruzi n'ibiki, ariko kwishima ku muntu, ntabwo ntekereza ko umuntu w'umugabo nka we yapfa undi fi. Umutwe w'ifi. Nuko ari umushuti wawe, ariko nabyo birashoboka. Ni ukuvuga ngo ni ubushuti, turabyemera koko, ariko reka twirengagize ubushuti, noneho habeho ukuri kugaragara. Umutwe w'ifi ntabwo ari uko wawupfa umuntu. Abantu bagirana ikibazo bakavuga n'ibintu bisanzwe, nimba biriho, nimba byarabaye, amategeko azabikurikirana, ariko ntabwo iby'umutwe w'ifi twabonye rega ejo bundi abantu hadutse ibintu byo gusebanya ku mbuga nkoranyambaga, agasebya undi, agamuvugira n'icyo atavuze kuko ari mu byago, ariko nawe ejo wagira ute, wabijyamo. Ubwo rero ntabwo ndi buvugeho byinshi, ibyo byo ubuyobozi burabikurikirana, kandi nizeye neza yuko umuvandimwe azataha, bizagenda neza. Katugere rero kuri Gogo. Ngira ngo ahari iyi nkuru hari niba ngo reka nka mfashe nko ku gihe banditse. Inkuru ku gihe banditse, yego. Yego, ku gihe, ni ukuvuga ngo nibo banditse iyi nkuru. Ngira ngo ahari niho nayibonye bwa mbere na mbere ku kinyamakuru nyine kizwi kigaragara. Cyagize kiti, ni ukuvuga ngo cyagize kiti: "Musabyimana Gloriose wamamaye ku mbuga nkoranyambaga nka Gogo amaze iminsi, wari umaze iminsi muri Uganda, yitabye Imana mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu, Nzeri 2025, azize uburwayi." Urwandiko rw'ibitaro rwa Kayegera, ubwo Kayegera ni muri Uganda, ngira ngo abantu bahazi, njye ntabwo mazi neza, ariko abantu bahazi barahazi. Ni ngo ni inkuru yanditswe n'igihe, ni ngo bavuga yuko ibitaro bya Kayegera igihe gifitiye kopi rugaragaza ko Gogo yitabye Imana azize uburwayi mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu, Nzeri 2025. Ngo Biken, uyu muvandimwe ndaza kumugarukaho, uyu muvandimwe ndaza kumugarukaho cyane, ngo ni Biken. Mu by'ukuri Biken uwa Yezu yari yiyitaga manager we. Ni ngo urebye kuba yari manager wiwe, ariko n'ibyo yakoraga n'ibyo yamukoreraga n'ibiri kuvuga ubu ngubu ntabwo bihura, sibyo? Reka mbanze masomere inuza, ndaza kumugarukaho neza byimbitse. Ni ngo yakomeje inkuru agira ati: "Hagaragaye inyungu ze." Ngo uhagarariye inyungu ze yahamije amakuru y'urupfu rwa, dore, y'urupfu rwa Gogo. Ni ukuvuga ngo mu bigaragara niwe wari ufite n'ubundi kuruhamya, byarumvikanaga neza ahangaha, igihe ntabwo kibeshye, yagombaga kuruhamya. Ariko icyo nindaho cyane nitsa nze kubabwira uyu munsi cyambabaje cyane ni itangazwa rw'urupfu rwa Gogo, bigatangazwa na manager we. Ariko urebye ntiyari manager we, yari manager w'igifuki. Witegereje ukareba uyu munsi n'ibihari, umuryango uri gutabaza. Ndaje ndahamagara abantu ngo ubundi ababyeyi bwite ba Gogo, dutangiye hasi, ababyeyi bwite ba Gogo bitabye Imana 94, ariko afite abo bavindimwe na famille ye na papa we. Ubwo afite se wabo, akagira na ba nyirasenge. Gogo uburyo yari abayeho n'uburyo yakoraga, wumvishe n'ukuntu umuryango we uvuga, hari umukecuru babanaga wamureze, avuga yuko yamuhaye 100,000 mu gihe Gogo yatangira. Mwese murabizi igihe amaze akora, ngo yabonye 100,000, agura ingemeri 60 z'ibishyimbo, agura agahene, nawe ubyumve, agura n'icyana cy'ingurube. Umbwire ukuntu Gogo ibyo bintu nene icyambabaje no kugira ngo manager we ahamagare ari Bugande, ahamagare muri iyo famille ye, ababwire ngo munshakire 2,300,000, ngo kugira ngo Gogo abone isanduku, abone nuko ava muri morgue agere mu Rwanda. Ese Gogo niyo yakoraga, ko tuzi ko yakoraga amafaranga menshi? 100,000 mu myaka amaze Gogo akora niyo yakoreye bino bintu? Rero mu by'ukuri uyu manager we ni uwo kugawa, ni uwo kugawa pe, kandi cyane. Uwa Yezu, turakugaye kuri Dotoro TV Show n'abakunzi bacu, turakugaye. Nta bupfura, nta n'ubunyangamugayo washyize muri ibi bintu. Icyo mwamenya, kuba yitabye Imana, bwo yitabye Imana byararangiye kuri uyu wa gatatu, nta gihumeka umwuka w'abazima. Ariko hari ikiganiro yakoze, yakoreye kwa Yago muri Uganda. Bageze muri Uganda yakozeho ikiganiro, abantu bamukurikiraga cyane, aravuga ngo abantu bazima barapfa hagasigara ibihwerahweri. Niryo jambo yivugiye, avuga ngo abantu bazima barapfa hagasigara ibihwerahweri. Nuvuga ngo buriya umuntu nyine wese aba afite umunsi we azagendera. Ariko kuki yavuze ngo abantu bazima barapfa bagasigara ibihwerahwere? Hari ijambo yakunda kuvuga ngo: "Ngewe umuryango warantereranye, ntacyo wamfashaga, bamfata nk'ikintu cy'ikinazi kidafite icyo kimaze, kidafite iki. Ariko mwe mwaje kwibeshya ngo mugiye kuba manager, ngo mugiye gusimbura ababyeyi be, mumubeshya, mukamucuruza, mugashaka kumurya gusa, nta kintu mumaze." Urumva, njye nabita muri inyebebe, kuko mwaje kurya imitsi y'umwana apfuye afite imyaka 36, nta kintu mumufasha. Ntabwo wasobanura ukuntu mu myaka amaze akora yakoreye 100,000. Wigaye nabonye muri kwifotoza muri Uganda, mukora ibiganiro ngo babafashe, ngo nta kintu, kugira ngo manager atinyuke avuge n'iriya ndafite uriya mudigi ungana kuriya, ngo nta n'amafaranga igiceri cy'atanu afite, ngo nta n'ijana afite. Ese koko muva mu Rwanda, ko mwahavuye mugiye gukora ibitaramo, mukagenda mugakora igitaramo Mbarara, ni amafaranga babahaye? Mugiye Kampala gusinya amasezerano. Ikibazo mfite, ese yapfuye ayo masezerano iyo kampani yagiye kwamamariza nta kintu barabaha? Ese Gogo mu by'ukuri yagiye gusinyira urupfu? Tubirebe. Twabonye dufite ikibazo muri showbiz, twabonye abantu barimo gupfa ariko batereranywe. Umuntu bavuga ngo ararwaye bakafita nk'ibintu bisanzwe, twumva ko ari ibintu bisanzwe, ngo ararwaye ariko azakira. Noneho wowe uritinya ukajya kuri kamera ukavuga ngo Gogo, ukiriza cyane ngo twarabanye, ngo ndababaye, ngo ni ngo menye ngo ubuzima, ngo menye icyo ari cyo, ngo menye urupfu icyo ari cyo, ngo menye kubana n'abana icyo ari cyo. Ubundi se mbere yaho, ubwo bisobanuye ko mbere yaho utari ubizi? Gogo washakaga inyungu, ahubwo wowe wakoresha mwabana neza. Icyambabaje ni ukugira muvuge ngo ubwashize mwavuye Kampala, mugera ku mupaka, Gogo arafatwa, ararwara uburwayi bwe mwari mubuzi. Ko mwari mubuzi, mwakoze iki? Ese ko mugaragaje impapuro zo kwa muganga zikishe Gogo, kuki mutagaragaje impapuro zo kwa muganga, ko mwavuze ko uburwayi bwe mwari mubuzi, ngo mugaragaze mumuvuza byagenze bite mbere y'uko apfa? Mwakurikiranye ubuzima bwe, muramuvuza, none babaha impapuro zigaragaza uburwayi bwe, ku buryo muvuga muti: "Twagiye Kampala tuzi uburwayi bwe, twari tuzi ko nta kintu bitera." Tuvuge ngo wenda uyu munsi ni impanuka zabaye, ariko bari baragerageje kumuvuza, ahubwo mwaryaga gusa, mushyira abana banyu biga mu mashuri meza, abagore banyu babayeho neza, umwana nta kintu na kimwe mumufasha, ntacyo mumumariye, muri kumurebera gutyo gusa, mureba n'inyungu zanyu. Noneho muvuga yuko mwavuye Mbarara arwaye, afite imbaraga nkeya, muramufata, mwongera mumujyana he? Kampala. Ukihandagaza ukajya hariya ukarira, muravuga ibigande, muravuga ibya hehe, ngo barabasemura. N'ubu muracyari mu bucuruzi, muracyamucuruza, muracyamushinyagurira, nta kintu wamumariye, ntacyo wamufashije mu myaka yakoze ngo akore 100,000. Birababaje, biteye n'agahinda. Nkagoga igihe yacururije bamwe ngo yakore 100,000. Ibyo ntiwabimbwira igihe Gogo yakoreye 100,000? Ntabwo byashoboka. Nuvuga ngo noneho bahagarara muri Kampala, barahamagara ngo yaragije ngo akagurube, ngo akabwana k'ingurube, ngo n'ihene, udushyimbo, yaguze ingemwe 60 z'ibishyimbo. Ngo nibazigurishe, ngo babohereze amafaranga, ngo babone ayo bifashisha. Ese kandi bavuga ngo bagiye muri Kampala, nuvuga ngo bava nuza, bava Mbarara, bavuye gukora igitaramo, ni amafaranga babonyemo, bajya gusinya amasezerano Kampala ya kampani bagiye kwamamariza, ni amafaranga babonye? Kereka ahubwo yavuga ngo twari tugiye gusinyira urupfu, ibyo nabyumva. Uyu muvandimwe wapfuye ejo bundi, uribuka ibintu byabagaho, uyu nuza dore imbogo, ubwo yapfuye se? Yego. Barajya hariya nyine, barabyina ku mubiri w'umuntu, baramushinyagurira, baragira bate nyine, umuntu akajya ugakora ibintu ukiba. Twabonye n'abantu wasanga bakora, ariko ugasanga nta nubwo bitaye ku, kandi baramukoresheje, baramucuruje. None uyu nguyu arihandagaza akavuga ngo ambasade ngo barayishimira, ngo kubera ibintu ngo yadukoreye, ngo yadufashije, ngo yishyuye ibitaro, ngo yishyuye gukora isuzuma ry'icyishe Gogo. Urumva wowe nta soni ufite? Kampala bagiye gukora iki se ubundi, ku buryo udashobora gufata n'1500 ngo uvuge uti: "Reka nyatange"? Wenda da uvuge uti: "Reka nyatange bakore isuzuma ry'icyamwishe," cyangwa se wenda bakora isuzuma, noneho nawe mu mafaranga mwakoreye fata umubiri we uwukure Kampala, uwugeze mu Rwanda, n'uhageze uvuge uti: "Rero bimwaye amafaranga menshi, twakore miliyoni 2, none kuva Kampala tugera ahangaha n'imodoka no gukoresha imiki n'iki byose, dutanze miliyoni 800." Ariko ni nacyo uriya mubyeyi urera Gogo nawe ngo yasabye uriya manager, uwitwa ngo ni manager wa Gogo. Yaramubwiye ngo mbere yo kugira ikintu usaba, banza uzane umuntu wanjye umugeze aha ngaha, hanyuma ibindi tubivugane ari uko hageze. Wahageze. Ntabwo byabananiye kuko erega amafaranga barayabonye muri GoFund, bakoze GoFund. Nibyo mubwira bya bwa bugegera bwa buda bunini. Ibida byabaye nk'imitiba, butita ku bandi, gusa ari ukwira, ari ugushyira mu nda zabo, nta kindi kintu bitayeho, gusa ni ugushyira mu nda zabo no kugabura abana n'abagore, urumva? Ariko bacuruzaga ntibamwitayeho. Ubu se buriya yambaraga imyenda imeze ite? Imyenda yambaraga, buriya ashobora no kuza akavuga ngo amafaranga yose yakoraga ajyaga mu myenda, yambaraga imyenda y'ibitangaza. Bari ababyeyi twaza twavugisha mu kiganiro tukareba. Reka ahubwo mvugishe uwo mubyeyi we, tuganire, numve n'ahantu bageze. Mu kanya twavuganaga ambwira yuko bari Gatuna, bari ku mupaka Gatuna, bategereje. Bategereje umubiri wa Gogo. Yego. Eh. Bategereje umubiri wa Gogo kugira ngo twumve nimba yahageze. Ndumva ari kugira ngo ari kubivugira aho ahari. Oya, yirekereho, hari igihe ashobora. Ndumva ari kuyivugiraho natwitaba. Ni ukuvuga ngo biriya bintu ni ubunyamaswa. Umwana yaracuruje, umwana yarakoze, yakoreye amafaranga, yakoresheje imbaraga zose, ariko kugera n'aho bamukoresha arwaye. Noneho bavuye mu rugo, umubyeyi arababwira ati: "Rero uwo mwana ararwaye." Buriya bakoze n'amasezerano bajya kuva mu Rwanda, bajya no ku murenge barayasinya. Bamaze kuyasinya, imikorere n'imikoranire yabo, ese iyo mikorere n'imikoranire yabo nta kintu cyavuyemo ku buryo cyafasha umuryango we, urumva? Yego. Utajya kubabera umutwaro ko yakoraga, kuba ufite umwana yakoraga, uzi ko yakoreraga amafaranga. Allo, mwiriwe neza? Mwiriwe. Ni Claude mwari umaze kuvugana mu kanya kuri Dr TV Show. Umunyamakuru. Nagira ngo tugane, ngira ngo nari nakwibwiye ko ndi umunyamakuru wa Dr TV Show, kugira tuganire ngo Ibintu by'abanyamakuru bishyire ku ruhande. Ntago ari we ko telefone ntago ari we uyifite, nuvuga ngo nabyo ntacyo bitwaye, ariko gusa twari twavuganye n'umubyeyi we, uyu si we tuvuganye. Mu bigaragara ntabwo ari we ufite telefone. Yego. Nuvuga ngo bino bintu ubu banamubeshyabeshya bakamwambura telefone, kavuga tutagombye gutanga amakuru, ariko njye twari twivuganiye. Arambwira ati: "Turi ku mupaka aha n'aha, bimeze bityo, bimeze bitya," atari ko uko biri bugende kose ndaguha amakuru nkubwire uko bimeze. Ariko ndibaza, aba bantu babaye imfura, eh? Ni amafaranga bakoreye. Amafaranga barayakoreye. Ntayo babonye. Barayakoreye muri GoFund, ibihumbi hafi 120 bimaze kureba kiriya kiganiro, ntabwo waburamo 50,000 byatanze support y'uburyo Gogo yagera mu gihugu. Erega icyo ni si support, iyo support niyo yaza ntibayibona. None se uwo twavugaga nuza, uriya muvandimwe twavugaga, support batanze barayibonye? Inde? Nuza dore imbogo. Dore imbogo. Support yarabonetse. Nyine barayabaha bakayarya. None se bariya banze gutanga ayo bakoreye, barajyanye n'amasezerano, baratangayo aje kuri mobile money? Ntabwo bishoboka. Ayo kuri MoMo barayabaha, arayabona? Ntabwo yayabona. None se nimba atayabona, nimba atari buyabone, ikindi yaba hari iki? Biragoye. Bano bantu ni ingegera, ni ingegera. Hajemo ibintu by'ubugegera, hajemo ibintu by'ubuturi n'ubuturatuzi, ariko mu by'ukuri ntabwo bikwiye kubona umwana. Ikindi cyambabaje ni ukuntu bamujyanye arwaye babizi. Uba ngo yigeze gufatirwa, ngo yafashwe bava n'ubundi Bugande mu gihe cyashize, ubu ni ubwa mbere bavuyeyo. Bafatirwa bagiye kugera ku mupaka. Noneho bari muri bisi. Ngo n'ikintu cyane ngo ni ukugira ngo banze kumufotora, ngo banze kubwira Abanyarwanda ko arwaye, afite uburwayi bukomeye, barabihisha, babigira ibanga, ariko bagaragaje impapuro zo kwa muganga yapfuye, ntibagaragaje impapuro z'uwo munsi bamujyana kwa muganga ku burwayi yari arwaye, ngo bamukorere isuzuma bamenye ngo uwo muntu arwaye iki, byamugendekeye bite, nabyo babitwereke. Kuki batweretse impapuro yapfuye, ko batatweretse impapuro ari muzima, bamukoreye isuzuma, ngo bavuge ati: "Twasanze kwa muganga arwaye iki ngiki"? Bavuga yuko ejo bundi bava Mbarara bajya Kampala, bagiye n'ubundi yagize akabazo k'uburwayi. Ngo banahamagara umubyeyi, baramubwira ngo umwana yarwaye, urumva? Yego. Arangije undi arababwira ati: "Rero kubera ko yari asanzwe afite uburwayi bw'igicuri," arababwira ati: "Bishobora kuza koroha." Aho yoroheye, urumva nyine asa nk'aho agaruye agatege, ariko urumva nta ntege zari zigarutse. Ubundi byari kumujyana kwa muganga, bakabanza bakamuvuza, bakamucisha mu cyuma, dogiteri agasuzuma, akamenya niba nta kindi kibazo. Urumva nimba avuye ku wa gatandatu, bugacya ku cyumweru bongera bahita bajya kumusubiza mu kazi, si ikibazo se? Gikomeye cyane. Kuki batabanje kumujyana kwa muganga ngo bamenye ngo uyu muntu, uyu mwana afite ikibazo kimeze gutya? Muganga wenda wabihera uburenganzira bwe ati: "Ndabona nta kibazo gihari," yagenda agakora. Uyu munsi twari kuba tuvuga ngo baragerageje, bashyiramo imbaraga zose, biranga, none yitabye Imana, ariko bari bagize icyo bakora, hari ikintu babikozeho. Nimba ntacyo babikozeho, mu by'ukuri nagira ngo twe dusoza ikiganiro, ariko turaza kugumya kugerageza uko bishoboka kose. Turagumya tugerageze turebe ko tuvugana n'umubyeyi we. Telefone se uyifite, yaratwemera ko turi buvugane, ariko natwemerera, nituza kubona uko tuza kuvugana, asa nkaho ahuze, twaza kuza kuvugana akatubwira aho bigeze n'uko bihagaze, umunsi wo gushyingura uzagenda gute, ese bazashyingura hehe? Nabyo bari bakiri muri procédure, bumvaga bitara bumva bavuga ngo bazashyingura, bazagira urusororo cyangwa bazajya hariya aho ngaho iwabo, muri nuza muri Nyakariro, siho? Nyakariro. Ntabwo bari bwamenye ngo bazashyingura hehe. Ubwo rero mu by'ukuri umuntu araza kugumya gukurikirana, tumenye ikindi kiganiro gikurikiraho, muraba muzi neza inkuru nyayo uko bihagaze. Ibyo byose ngira ngaha ndumva hari twaba dusoreje ahangaha. Tugumye gukurikira amakuru ahageze, turagumya tuyabahe. Ngira ngo uru rupfu rwa Gogo rwababaje benshi, ariko nanone nyine abantu bakomeze kwihangana. Ubundi baca umugani mu Kinyarwanda ngo abeza ntibarama. Siko bimeze ra? Niko bimeze. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu Gogo yaje, abantu bamufataga nk'umuntu ngo utuzuye, ariko Gogo ibintu yakoraga n'Imana yabimukoreshaga, kandi Imana yamukoresheje iby'ubutwari. Reka dushimire rero abari badukurikiye, twongere tubibutse gukomeza gukora subscribe, like, share and comments. Kandi abamaze gukora ibyo byose, twongere tubibutse yuko ari ab'agaciro. Reka tugaruke mu biganiro byacu. Ngira ngo naho ubutaha, mukomeze kugira amahoro. Ciao ciao.